Neza ikaze mu kiganiro menya guteka ikiganiro dukora dufite morale turera dufite morale kuko tuba tugiye kwiga ibintu bishya cyangwa se tuba tugiye kunguka ubumenyi bushya ndi muri sedero ngo ikirezi nambaye imyenda yo mu gikoni ariko nta ngofero nambaye by the way nambaye imyenda yo mu gikoni tugiye guteka nk'ibisanzwe ntago ndi njyenyine ndi kumwe n'abanyeshuri muri sedero ngo ikirezi ugenda ubona ko bazobere mu bintu bijyanye no guteka dore ko ari nabyo biga n'ubwo hari indi myuga itandukanye uyu munsi rero tugiye kubabaza ngo baduteguriye iki kugira ngo natwe aho turi mu rugo aho turi kureba televiziyo duherereye hose tubashe gukora nk'ibyo bari gukora nge nitwe umufasha Fabiola mbahaye ikaze mu kiganiro menya guteka ntimugiye kure mubashe kumenya ngo hagiye gukorwa iki aha nge namaze kwivuga ko nitwa umufasha Fabiola wowe witwa nde amazina yange nitwa mushiki wa Sandrine niga muri sede ruhango mu mwaka wa gatanu cyangwa se level 4 F&B o kuba daze F&B cyo bisobanuye ni food and beverage operations bisobanuye nyine ibintu bijyanye no guteka ibyo kunywa no kubiseriva byose birimo tuguhaye ikaze mu kiganiro murakoze muraho neza turaho neza amazina bayita Iragena Christian niga level 4 F&B food and beverage bizwi nka hoteleri hano muri sede ruhango kirezi hanyuma kuri uyu munsi ndabona hari ibirungo byinshi bigiye bitandukanye ariko wahita wibaza ngo ubundi tugiye gukora iki hano nko mubibona ni ibirungo bitandukanye tugiye gukora chocolate donut cyangwa irindazi nyine bya shokora rimo shokora ambo yego harimo umusemburo wacu yeast urayibona hakazamo bita cocoa powder ariyo yingiyi turi buze kwifashisha hano iyi ni ifarini ntabwo wakora indazi na farini iyi ni umunyu isati iyi ni isukari turi buze kwifashisha hano ndabona amagi ndabona bleu ban n'amagi iyi ngiyi ni lemon cyangwa indimu none ndagira ngo twihute sibyo tugiye guhera kuki kugira ngo iryo rindazi ririmo shokora nje ni ubwa mbere ndi we ngiye kurirya wewe wari warirya nararirye urumva murakaze uyu munsi nge rero ni ubwa mbere ndagira ngo umbwire ngo turahera kuki turahera ku bisukika turahera kuri izi drain tugiye guhera ku ifarini ni amagaramu 500 inusu shinyama nta kindi kintu twavanze nta kindi iri byo tasigazaho gake turi buze gushyira hano tugakurikizaho umusemburo wacu amagaramu 20 capa mandazi yego tugakurikizaho turapinciramo akunyu gake shyiramo isukari yacu inganite isukari yacu ni amagarama 120 ndashyiramo shokora yacu iranganite ni amagarama 60 turabanza tuvangeho banze ibyivange turakurikizaho amagi koresha angahe turakoresha amagi 4 yego turakurikizaho bata yego iranganite amagarama 100 tuhita dutangira guponda igiponda cyacu tanze tubivange
dutangiye gufatana gake gake dushyiremo utuzi duke gake gake ushyiremo nta kibazo nishyiramo gake gake ushaka kubura ikintu nta kibazo ubwo se ntibisaba imbaraga mushiki wacu ubu yabishobora mushiki wacu yabishobora ariko nyine atundi tuntu yararimo ntabwo n'imbaraga zatari indimu ushyizemo ni ibishishwa n'ibiki ibintu udushishwa tw'inyuma tudufasha nyine ikipondo cyacu kikaba cyaba gifite umuhumuro mwiza kandi burya indimu ituma n'ikintu kidapfa vuba yego na bata twashyizemo ituma ikintu kidapfa vuba kibonye bitangiye usa nk'aho bifatana reka dushaka kuyishyiraho hano ntangiza cyacu tugiye kukimura tugikorere hano Kristiya tubwire iyi farini uri kugenda wongeraho nta kintu ihindura kuri iki gipondo cyawe arimo gukora iragihindura nyine turi kugenda tuyongeraho kugira ngo kibashe gufata yego mese iri funguro turimo gutegura nk'umuntu yarifata nka sangahe naho amasaha meza nyine iri funguro ryafatwa amasaha meza ni breakfast ya mu gitondo uba bikunda na nimugoroba wafataho cyangwa saa yine uko ubishaka ariko nyine ni breakfast nese Christian aya amandazi ni izihe ntungamubiri zirimo niki cyatuma nyine abantu bashishikazwa no kuyarya nyine hano izi ni starches cyangwa n'ibinyamafufu ibi ngibi bishobora kugufasha kugutera imbaraga mu gihe wenda ushobora kuba mu kazi ka buri munsi urabizi ko wakenera imbaraga ifashe iririndazi rishobora kugufasha kugutera imbaraga mu mubiri wawe nese ku batabizi hari abantu bazi ko ifarini yose ijya mu ifuru aya mandazi yo turayashyira mu ifuru oya turaya deep frying mu mavuta turayatekera mu mavuta nk'ifiriti nyine ariko amavuta bidasaba amavuta menshi nyine ashyushye ntabwo bisaba amavuta ashyushye cyane ndimo ndaruringa igipondo cyacu cyangwa se kukirambura kugira ngo mbashe kuza gukatamo ya mandazi yacu biraza kudufasha iki se kubera iki wenda utagenda ukataho ngo ubumbe cyangwa nyine ukora ibindi nyine ni uko nshaka shepu iza kuza kuba kameze nka suye kuntu kigezweho no gukata igipondo cyacu tukagishakira shepu nyine kugira ngo amandazi yacu azaze nyine afite forume nyine arimo dukoresha icyuma rero turimo dukata ukagenda utanga forume ingana kugira amandazi aze ase neza hano tugiye kugira dukatamo uduce dutoya ni ukuvuga ngo buri hamwe harajya havamo dutatu biterwa n'ukuntu kareshya urabona ko kano kari gatoya nyine wenda nk'iyindi ushobora gusanga ari karekare kurusha kariya nyine hakavamo nka tune cyangwa wenda dutatu cyangwa tune hanyuma ubundi ko dusanzwe tuzi ko igipondo cy'amandazi babanza bakagitereka iki ntabwo uri bugitereke oya amandazi ubundi akenshi agiye aterekwa ariko iki ngiki ntabwo turi bugitereke kubera ko ntabwo gisaba umwanya munini
cyangwa kibuge mwifu eh ni mu mavuta iki ngiye Amandazi yacu mushaka yuko iza kubifite cyaturaza kudukora nk'utubiye. Eh ni forume twasoje turo ni ingi twari twahisemo. Ntakurikiye iki rero. Ugikurikiye no kujya ku deep frying ku ipano yacu. Then tukabona irindazi ryacu twifuzaga. Turashyiramo rimwe cyaturagenda dushyiramo kamwe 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 kamwe. Nago washyiramo rimwe ariko nyine ubaye ufite ahantu ari buge yose washyiramo ariko nyine turashyiramo make make. Biraza kudufata byibura igihe kingana iki kugira ngo tuvuge ngo amandazi y'uyu munsi cyangwa se amandazi afite umwihariko wo kuba arimo shokola araba yabonetse. Biradufata nk'iminota nk'itanu amandazi ryacu ryabonetse. Yoke nta nubwo bigoye rero. Ntabwo bigoye uri mu rugo wabikora nta kibazo. Aha urakoze cyane. Ikiganiro nimenya guteka ni ikiganiro twigiramo ibintu byinshi bitandukanye. Ni ukuvuga ngo ikintu cyose ushaka kumenya ku bijyanye no guteka, yaba guteka ibiryo byo mu Rwanda cyangwa se ibyo dukunze hano mu Rwanda cyangwa se n'ibindi bikunzwe hanze y'u Rwanda, ushobora kubyigira hano mu kiganiro menya guteka. Uyu munsi turi muri Sede Ruhango Ikirezi bigisha imyuga itandukanye, ariko uyu munsi twarebeye hamwe abiga muri Food and Beverage Operation, bumwe mu bumenyi bamaze gukura muri Sede Ruhango, harimo n'ayamandazi arimo shokora, ndetse afite umwihariko usibye mu buryohe gusa, ahubwo n'ukagaragara kwa kunduza amandazi biratandukanye. Ariko wakibaza ngo biraza kurangira gute? Reka twerekeze ku muriro hanyuma turebe ibikurikira. Shira amavuta y'amandazi yacu nyine turaza gutegereza iminota mikeya araba yahiye ameze turayahindura se twako ari mu mavuta menshi shana kurica arimo n'ubundi abarengewe n'amavuta ntago birenze gusa ugenda ukozamo ikintu rushengure yo nyine ko atashiririye Sandra numara gushyiramo amandazi yose ikintu uri bukore nyuma yaho ni igiki nyuma yo kuyashyiramo nyine turategereza ya minota nk'itanu cyangwa irindwi aya amandazi yacu tugende tureba ko nta kibazo yagize duhindura kujya akomeza amere neza aha hanyuma hari ukuntu ubundi nyine umuntu aba yifuza yuko ibintu bye bigenda neza nizihe mpamvu zishobora gutuma uko washaka ko amandazi yawe agenda neza bitagenda uko wabishakaga ashobora kuyateka iminota mike cyangwa ukayateka myinshi cyangwa bikaba byapfiriye mu gipondo nibyo ngibyo bishobora gutuma amandazi yawe uko wayashakaga atari ko azi mu gipondo ushobora gushyiramo nyine ingredients zidahuye ugashyiramo nk'ifarini nyinshi ariko nyine iyo wabipimye neza amandazi yawe aza uko uyashaka ese urumva hari abantu bajya baza kuri botique ahantu runaka ukumva aravuze ngo njye mu mirindazi ryisatuye ubundi niki gituma amandazi amusanga yisatuye cyangwa se yasadakuritse
rimwe na rimwe usanga amandazi amwe yasataguritse ayandi akibumbye nyine bisanzwe niki gitera kwisatura kwirindazi nibyo byose nabyo bibera mu gipondo nyine hari uburyo waponze igipondo eh kugirindazi ushaka kurikiramo nyine rikahita ryisatura bitewe n'uburyo mu imbere rimeze eh nuko nguko rushyira mu mavuta byandi birimo imbere rikahita bigaragara nyine nyuma ukabona ryisatuye irindazi ryisatuye se ni defo cyangwa nta kintu bitwaye aya ndumva nacyo bitwaye n'abantu benshi baranayakunda eh gurutse gurutse akariro kaba ari gake eh nyine amandazi nyine ashatuje nta bintu nyine bituma asha iyo bunda umuriro urimo ari mwinshi amandazi akone inyuma yahiye gusamwe imbere wasatu ugasanga nago rihiye neza bishizemo akariro gake rero usanga irindazi no mwimbere ryahiye eh amavuta yinjiyemo neza Urakoze cyane. Denis Shop. Ha hantu ushobora kubona ibikoresho byinshi binyuranye ukenera mu rugo ubuzima bukagenda neza. Gera mu mujyi rwagati kwa Makuza Peace Plaza. Umanuke gato kuri etage iteganye na parking ya Simba Supermarket. Urabona handitse ngo Denis Shop. Maze bigurire frigo, cuisinier, twa twuma dufasha mu gukora imitobe y'imbuto bita blenda, amapanu meza, friteuse nziza zigufasha guteka amafiriti, twa twuma batereka amacupa manini y'amazi, water dispenser, n'ibindi bikoresho bitandukanye byo mu rugo, cyane cyane bijyanye n'igikoko. Bimwe by'intoro ngo bitako Mugese utegura bakere ntabwo twaza kubiciye kuko biri hasi cyane ndi mwihariko kandi tuborohereza kubona parking ubundi ugahaha wisanzwe Donis Shop kwarahazako hanyuma murabona ko tugarukanye ibyishimo ababitetse tubashyize ku ruhande kugira ngo hataza kugira utanga ruswa akavuga ibintu uko bitameze reka mere uri bumoso bwanjye atwibwire atubwire n'icyakora hano muri Cederang Kirezi ubundi ndaza kumubwira ikindi kintu ari buze kumfasha bite mbyiza witwa nde nitwa Mureze Serine ni gereva 5 Cardinal Art muri Cederang Kirezi uri kubana n'amasomo biri kugenda biragenda nta kibazo Mukanya none ndaza kubwira ikintu ngo uhamagare sibyo? Iki nta kibazo. Aha, iburyo bwanje nawe reka batwibwire ubundi nawe ndaza kubabwira icyo mbashakira bite? Ni byiza. Uri mwiza. Merci. Kwisigira isoni. Oya. Okay, watwibwira none uko tugira n'icyo kwa muri Cedar Ruhango ikirezi. Amazina yanjye banita Kamkama Allen ni Galve 5 Cardinal Art. Hanyuma Allen. Wiga nawe ibijyanye no guteka. Niki cyatumye ubikunda? Icyatumye mbikunda ni byiza ntabwo bikomera cyane kandi naherekera mbikunda niyo mpamvu nabisemo kubyiga mukanya nawe ndaza kukubwira ikintu ngushakira hanyuma hano turi kumwe n'undi mukobwa mwiza cyane w'inzobe anaseka neza bite byiza kwise sugira isoni kandi we nawe twibwire murakoze nitwa Kevin Ingabire ni FP, food and beverage operation mwaka wa gatanu aha hanyuma no kuvuga ngo nta bintu byinshi tugiye kuvuga ahubwo mbazanye kugira ngo bamfashe gutestinga duhe amanota bagenzi babo ukurikije aya mandazi badukoreye arimo chocolat no kuvuga ngo mu mabwiriza cyangwa se mu mategeko dufite aha ngaha mu kiganiro menya guteka ni wumva harimo umunyu mwinshi cyangwa se isukari nyinshi urabivuga Ni wumva biri perfect nabwo urabivuga ariko apana kubeshya sibyo mwakarabye intoki wakarabye yego okay buri wese dafatira indazi rimwe hano okay ndagira ngo wowe ubanzure insaturire unyereke imbere haryo umbwire kubijyanye n'ukuntu rigaragara ukuntu bibona ino rindazi kigaragara cyo barikoze neza nyine ko mwimbere wanakorera hiye nago rijenzemo amavuta menshi gutyo uri saturi ugasanga mwimbere ari ukuntu saturi ugasanga ifarine iratsibumbiyemo nyine iyo wari ubarishyize mu mavuta ugakoresha umura mwinshi nirise ariko rino ryisatuye no mwimbere wana yuko rihiye neza ifarine yashizemo nyine nta kibazo rifite rino rindazi nta ubwo ngwicyo ni cyambere hanyuma we ndashaka yuko uritamiraho ukambwira ukuntu wumva guyaryo nta kibazo mureke kumutera isoni bantu mukurikiye televiziyo abanze arirye neza yumve niba koko biri sawa cyangwa niba hari ikintu kiburamo
rino rindazi rimeze neza riraryoshye ewa na ni neza cyane ni neza aha hanyuma noneho reka dusoreze aha ngaha tukubwira ngo wowe nawe rya kuri iryo rindazi umundi ndakubaza nyuma banzu ryumve neza ikintu rimeze ubundi uratubwira ikintu noneho wowe nshaka yuko utubwira ndashaka umbwire uko ngo kuri uririke nibihe bintu uri kwita wumvamo ko byaba birimo no kuvuga ngo nibihe birungu uri kumvamo ese uri kumvamo amavuta ese uri kumvamo bleba ndashaka nyine umbwire ibintu uri kumvamo biri kuryohama murakoze icyambere iririndazi riraryoshye cyane ibintu ndi kumva iririndazi ryakoreshejwemo harimo ifarine harimo cocoa powder harimo blue band isukari na kunyugaki yego aha no kuvuga ngo yeza kumbwira yuko harimo umunyu mwinshi isukari nkeya aho ngaho cyari kuba kibaye towa byari kuba bigenze nabi ariko kuko zimwe muri ingredient za ngombwa cyangwa se zinkingi kuba yazumbishe no kuvuga ngo buri kintu cyose cyagiye muri aya mandazi cyagize ikintu cyongera ubuse nitwasoza ikiganiro mugire ubutumwa bumwe muha yabanyeshuri mwigana cyangwa se abarezi cyangwa se umubyeyi wawe ubutumwa naha ababyeyi icyambere nabashimira kuba baratuzanye muri Rwanda ikirezi ni ikigo cyiza cyane cyane kubijyanye na culinary art turabashimira cyane ikindi kintu nabwira abarezi ndabashimira uburere baduha ndetse n'inyigisho baduha turabashimira ni iby'agaciro kuba ibi ngibi tubizi niba tubikesha abanyeshuri ni ugukomeza gushyiramo imbaraga mu byo twiga kugira ngo abarezi bacu bazaterwa ishema natwe mu byo batwigisha murakoze kuraje mu masomo yawe yego aha ubutumwa bwawe nawe twihuta nge na byinshi navuga gusa ndashimira abarezi bacu ndashimira n'ababyeyi bacu batuzaye muri kino kigo ni cyiza cyane Cede Ruhango n'ababyeyi batazi bamumvishe bwa mbere ni heza bazahazana abana babo bazakura ubumenyi bwiza kandi bazakora neza cyane murakoze cyane hai murakoze nawe amasomo meza murakoze aha finalement nawe tubwire ubutumwa waha umuntu ari we wese ushaka murakoze ubutumwa nabaha najya mbwira ababyeyi nyine umwana ikintu azajya hitamo ujye umureka akizemo kuko murabona ngibi bintu twiganye na benshi bakunda kubika kuvuga ko biri hasi nyine gusa umwana kintu yumva mu komiteka kaza akagikora kuko murabona ko biri hejuru nyine buri abari kugomba kubaka kariyeri yiwe kandi hano ngaha cyane cyane muri Cede Rwanda ikirezi kari nari nyine bayitwigisha neza umunyene uburi kubaka kariyeri yawe y'ejo hazaza wageze muri Cede Rwanda ikirezi aha murakoze cyane nange ubutumwa natanga ndashimira ubuyobozi bwa BTN TV bwashyizeho ikiganiro nkamenya guteka aho nza nkirira nkamenya guteka ndetse n'abadukurikiye bose bakagira ubumenyi bushyashya abunguka reka dusoze ikiganiro cy'uyu munsi naho ubutaha mwari kumwe nange umufasha Fabiola ikiganiro ni buri cyumweru saa 12 za nimugoroba ariko iyo kigucitse wongera kugikurikira ku wa mbere saa 3 n'igice za mu gitondo Imana ibarinde turabakunda.